Tugiye kuganira ku bintu biranga ikiruhuko gikwiriye, ku buryo umwana ashobora kugira ubwenge mu gihe ari mu ishuri. Birakwiriye ko umubiri wakoze uruhuka, kandi kuruhuka ni uguhindura ibyo wari urimo, noneho ugatangira ubundi buzima bushyashya. Buri wese ashobora gutanga igisobanuro cy'ikiruhuko, ariko twe tugiye kuganira ku bintu bitandukanye umubyeyi ashobora gukorera umwana akamufasha kuruhuka, noneho bikamwongerera ubwenge mu ishuri. Icya mbere dukwiriye gutekerezaho ni ukuryama bihagije, kandi ukaryama ahantu heza. Akenshi abana bacu, wenda twirengagije ibice byo mu mujyi, cyangwa se ababyeyi bishoboye baba bafite abashobora kubafasha imirimo itandukanye mu rugo, ariko usanga abana bo mu ngeri zitandukanye hari igihe batabona ikiruhuko gihagije bitewe n'inshingano zibarengeje urugero bahawe. Si cyo cyonyine gishobora gutuma umwana atabona ikiruhuko gihagije, kuko hari ubwo rimwe na rimwe abyutswa mu gicuku kare, akabyutswa mu ijoro, ngaho yagiye kuvoma amazi, ngaho hari amasahani yaraye atogeje agomba kubyuka kare akoza mbere y'uko umwana ajya ku ishuri, ugasanga hari imirimo itandukanye wamuhaye. Ni byiza ko umwana ahabwa inshingano, yego, ariko bimuhe ku buryo biri buze kumwemerera kugira umwanya uhagije wo kuruhuka. Iyo ibyo ngibyo bidakozwe, ntabwo umwana agera ku ishuri ngo akurikire neza amasomo. Ese babyeyi, umwana wawe aryama ryari? Hari amasaha akwiriye umwana akwiriye kuruhuka. Ese ayo masaha yose akoreshwa uko bikwiriye? Bitekerezeho urebe ikiruhuko uha umwana niba gihwanye n'ibyo akwiriye koko kugira ngo atange umusaruro ku ishuri. Icya kabiri, tudatinze, ni ugutanga umwanya wo kwidagadura. Hano ababyeyi benshi bakunda kwima abana babo umwanya wo kwidagadura mu buryo bukurikira. Hari igihe umubyeyi yifata agafunga televiziyo. Niba ufunze televiziyo, amaronje ukayacomora n'ibindi byuma bishobora gutuma televiziyo yaka, icyo gihe uhimye umwana. Oya, umwana akeneye kwidagadura, umwana akeneye gukina na bagenzi be. Ariko se mu gihe wageneye umwana wawe cyo kwidagadura, mu munsi uko umunsi uba wateguwe, mu ma weekend, umwana azi amasaha akwiriye yo kuruhuka? Birakwiriye ko umwana areba amakuru. Mu gihe cyo kureba amakuru kuri televiziyo, mwemerere arebe amakuru. Mu gihe cyo gukina na bagenzi be, mwemerere ajye gukina na bagenzi be. Buriya ikibura ni ikihe? Ikibura ni uburyo umwana yahawe kwidagadura, ariko nyuma yo kugaragaza umusaruro. Umwana niba yakoze étude, umwana niba yagenewe igihe cyo kwiga runaka, birakwiriye ko umukurikirana ukavuga uti: "Ubwo wasoje amasomo yawe, fata aya masaha ujye kuruhuka." Iyo ibyo bikozwe neza, bituma ubwonko bwe bugira gahunda ikwiriye, no mu ishuri uwo mwana amenya ubwenge. Ikindi dukwiriye gutekerezaho ni ukugaburira indyo yuzuye umwana. Bimwe mu bishobora gutuma umwana atsinda harimo kuruhuka, ariko umwana yariye indyo yuzuye. Indyo yuzuye igizwe n'ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri ndetse n'ibirinda indwara. Ibyo byose biri mu bituma umwana ashobora kugira ubwenge. Umubiri utariye ntabwo ugira imbaraga. Umubiri utariye were kuwusaba ubwenge. Bishoboka bite? Imbaraga ziva mu gufungura. Ubwenge buturuka ku bwoko bw'amafunguro umwana yafunguye. Bityo iyo umwana afunguye neza, akaruhuka bikwiriye, agira ubwenge. Ikindi dukwiriye kuba twavuga ni ugushyiramo abana umwuka mwiza. Hari uburyo abana bananizwa n'inkeke ababyeyi babahozaho. Niba umwana yaryamye wamutonganyije, arabyuka ari muri ya marangamutima, biragoye ko umwana yibuka kwibwiriza, kwirengagiza. Akenshi abana bakunda kubika, bakabika ndetse ibintu bibi byababayeho. Bityo niba wanatonganyije umwana, birashoboka, biba byiza ariko utamweretse ko icyo wamuhaniye wamuhannye bigutunguye. Biba byiza iyo ukoze uko ushoboye mu buryo bwa kibyeyi, umwana akaryama afite umwuka mwiza, umwana akaryama atari ku nkeke. Ibyo ngibyo bikozwe, umwana aguha amanota akwiriye, umwana agira umusaruro mu ishuri. Twaganiriye n'abana batandukanye, bagenda batubwira izo ngingo zinyuranye, ari nayo mpamvu nanjye mba nifuje kuzibatangariza kugira ngo wowe mubyeyi ufatanye n'umurezi ku ishuri mu rwego rwo kuzamura ubwenge bw'umwana. Njye mwari kumwe, nitwa Nsengimana Daniel. Amahoro y'Imana nabane namwe. Bye bye.